utwemere muri iki gitondo twongere tubone mu ruhanga rwawe heza, utwemere muri iki gitondo wongere wihererane natwe, mitima yacu ikumve, ubuzima bwacu bugushyikire. Urakoze kukuriho, urakoze kukuboneka, urakoze kuko abagushakana umwete bose bakubona. Mitima yacu irasiganwa mwami, irasiganwa izahuri kugira ngo tumare inyota, irasiganwa izahuri kugira ngo twubake, irasiganwa izahuri kugira ngo tukurebe gusa. Tugutumbire Uwiteka Mana Nyiringabo, maze umwijima uhinduka umucyo. Tugutumbire Uwiteka Mana Nyiringabo, maze ibyari intege nkeya bihinduka imbaraga. Tugutumbire Uwiteka Mana Nyiringabo, maze iby'isi yatwanduje bikurweho. Utwiharire mukunzi mwiza, duhindukurwe nawe, duse nawe, twuzurwe nawe. Uko niko dutumbiriye mwami ahera hawe, uko niko tuzindutse Uwiteka Mana Nyiringabo. Imitima yacu isiganwa, biradukundira amaguru yacu tuyahagaritse aragenda, biradukundira Uwiteka Mana Nyiringabo. Imibiri yacu iradukundira ireguka kubwo ubuntu bwawe nyaguhora ku ngoma, ubuntu tutagura amafaranga, ubuntu butagira ikiguzi Uwiteka Mana Nyiringabo. Kubw'ubwo buntu twikubise imbere yawe, tukwereka abavandimwe bacu batagize umugisha nk'uwo dufite, tukwereka inshuti zacu, abacu barwaye, abacu badafite imbaraga mu mibiri, abacu imibiri yabo imereye nabi cyangwa irimo kubabaza. Turasenze Uwiteka Mana Nyiringabo kugira ngo basure muri iki gitondo, ubagenderere Uwiteka Mana Nyiringabo, ugenderera abarwaye, ugenderera abarwaje. Ineza yawe nyinshi n'ikiganza cyawe kitagira umupaka, n'ikiganza cyawe cy'imbaraga kibegure kandi kibabyutse nyaguhora ku ngoma. Abantu baguhimbaza bate imibiri yabo irwaye? Ese bagukorera gute batabasha kweguka, batabasha kugenda? Bagukorera gute barwaje ababo batabasha gusiga? Turaguhamagaye Uwiteka Mana Nyiringabo mu neza yawe nyinshi kugira ngo ugenderere abarwayi, ugenderere abarwaje mwami. Iyo twibutse uko umubiri ubabaza mwami, ibyo bidutera kugaruka imbere yawe tugushima amagara mazima, kandi bikadutera kugaruka imbere yawe tukwereka abacu barimo kubabara uyu mwanya, kugira ngo ineza yawe nyinshi yisuke ku buzima bwabo Uwiteka Mana Nyiringabo, maze ukomeze imitima yabo, kugira ngo imitima yabo igutumbire, kugira ngo imitima yabo ikubone. Hari ibintu abera benshi bacamo batamenya impamvu yabyo, ariko wowe ugenga ibihe, wowe umenya byose, wowe wuzuye urukundo n'imbabazi, wowe wuzuye kugira neza kwinshi. Turasenze kugira ngo ubane n'umuntu wese urimo ababara muri uyu mwanya, ubane n'umuntu wese nyaguhora ku ngoma wowe ubyukanye intege nkeya, ubane n'umuntu wese mwami wagambiriye kubyuka ntabishobore. Turagushimira ubuntu, ubuntu nyaguhora ku ngoma, ubuntu Uwiteka Mana Nyiringabo. Rimwe na rimwe twibagirwa agaciro kabwo, iyo tubyutse tukagenda bigakunda, twumva turi abanyembaraga, tukumva dukomeye, tukumva turinzwe, ariko tutibutse ubuntu bwawe. Ubuntu bwawe butuzenguruka maze umwanzi akatubura, ubuntu bwawe butuzenguruka isi ntitubashe, ubuntu bwawe butuzenguruka bukadusimbutsa imigambi ya Satani, bukadusimbutsa imitego y'ababi. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro Uwiteka Mana Nyiringabo. Twifatanyije n'ibihumbi n'ibihumbagiza bibyukiye kugushima, twifatanyije Uwiteka Mana Nyiringabo n'abamarayika bavuga imbere yawe ubudasiba ngo uruwera, uruwera. Uko niko tubyukiye imbere yawe Uwiteka Mana Nyiringabo, soko y'imbaraga dufite, soko y'agakiza kacu, soko y'amahoro yacu, soko y'ibyiza byose dutungira muri iyi si yanduye, soko y'ibyiza byose dufite, soko y'amahoro dufite. Nta na kimwe dufite tutahawe nawe nyaguhora ku ngoma. Ibyo bidutera kugaruka imbere yawe dusiganwa, ibyo bidutera kugaruka aho uri twihuta, kuko uri isoko y'icyiza cyose n'icyitwa cyiza nyaguhora ku ngoma, cyaba kiri muri twebwe, cyaba kiri ku buzima bwacu. Nta kintu na kimwe dufite tutahawe nawe, byose ni ubuntu, byose ni ubuntu, byose ni kubw'imbabazi zawe, byose ni kubw'ubuntu bwawe nyaguhora ku ngoma. Reka iki gitambo cya mu gitondo kiguhumurire neza, kiguhumurire neza Uwiteka Mana Nyiringabo. Ubare intambwe twateye, ubare tweguka mu buriri, ubare indirimbo dutura imbere yawe, ubare mwami biva mu mitima yacu, maze biguhumurire neza Uwiteka Mana Nyiringabo. Reka usuke imbaraga zidasanzwe kuri iki gicaniro cya mu gitondo mu buzima bw'abahungu bawe n'abakobwa bawe babyukiye imbere yawe Uwiteka Mana Nyiringabo. Reka hakura umugabane, umugabane isi itazamwambura. Reka hakura umugabane, umugabane wuzuye imbaraga, umugabane umushoboza gutambuka mu bihe byose, umugabane umushoboza kuzambuka mu bikombe akaminuka hakurya. Imbaraga nyaguhora ku ngoma zimushoboza kuzazamuka imisozi akamanuka indi, agatsambagira ibibaya ntibimwambura imbaraga Uwiteka Mana Nyiringabo. Reka hakura imbaraga zituma yabasha kwambuka mu bibaya bimeze nka Baka, ibibaya birimo amarira. Reka Uwiteka Mana Nyiringabo ahakura imbaraga zituma agenda ahindura ahantu hose, ahari ubutayu akahindura amasoko, ahatari ubuzima akahindura ubuzima. Reka hakura imbaraga kuri iki gicaniro cya mu gitondo mwami waba
imbaraga zawe reka havomere, reka hagaburirirwe Uwiteka Mana Nyiringabo, maze hakura imbaraga zituma ubuzima aho butari buri ahazana ubuzima. Reka hakura imbaraga Uwiteka Mana Nyiringabo zituma urugo rwawe rurimo atmosfere y'umwijima, ikirere cy'ikiriyo, ikirere cy'agahinda, ikirere cy'umubabaro, maze kuko ku imbaraga imbere yawe nahageranya guhora ku ngoma, hahinduka ibirori, hahinduka umunezero udashira, hahinduka ubuturo bwawe bw'ukuri, hahuzure presence yawe Uwiteka Mana Nyiringabo. Uduhe kuvomera kuri iki gicaniro cya mu gitondo uko twagize umugisha wo kuba imbere yawe. Uduhe kwakura imbaraga, imbaraga zitambuka ibihe byose, imbaraga zitwambutsa mu bihe byose. Turasenze Uwiteka Mana Nyiringabo kugira ngo dusabane nawe, imitima yacu yomatane nawe, ubuzima bwacu buhure nawe, maze aho duca hose tuhahindura umucyo, aho duca hose hari umwijima tuhazana ubuzima, aho duca hose hari umwuma amazi adudubize, amasoko meza adudubize. Turasenze Uwiteka Mana Nyiringabo kugira ngo tugaburirwe kuri iki gicaniro cya mu gitondo, kubaho kwawe kutwuzure, kubaho kwawe kutwuzure, kubaho kwawe kutari amagambo, kubaho kwawe kw'imbaraga, kubaho kwawe gufatika, maze gutume imitego y'umwanzi yose ahabwa imbaraga zo kuyisimbuka, ahabwa imbaraga zo kuyirenga mu izina ryawe Kristo. Uwatindanye nawe Mwami, uwatindanye nawe Nyaguhora ku ngoma, yasokanye ubwiza bwawe, asokana igitinyiro cyawe, asokana imbaraga zawe. Turasenze Uwiteka Mana Nyiringabo kugira ngo ubuntu bwawe budasanzwe bwuzure muri twebwe, bwuzure muri twebwe, butwambutse ibyo tuzi n'ibyo tutazi Nyaguhora ku ngoma. Ubuntu bwawe, ubuntu bwawe, imbaraga zawe, kubaho kwawe kutwambukane Mwami waba imitego yose y'umwanzi, kubaho kwawe Nyaguhora ku ngoma kudusimbutse ibyo umwanzi atega mu nzira yacu. Reka kubaho kwawe kwinshi, kubaho kwawe kwinshi Mwami waba gutuma isi itabasha kudufata mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Unyumvane n'abahungu bawe n'abakobwa bawe bazindukiye imbere yawe Nyaguhora ku ngoma, abarimo basuka ibyuzuye imitima yabo, abarimo basuka amaganya, abarimo basuka agahinda, abarimo basuka amashimwe, abarimo bifuza kwigira imbere mu kukumenya, kwigira imbere mu guhura nawe. Utwemerere Uwiteka Mana Nyiringabo ijwi ryacu ryumvikana imbere yawe, ijwi ryacu ryumvikana imbere yawe, maze ijuru risaduke ku bwacu, ijuru ridukingukire, ijuru ridukingukire Uwiteka Mana Nyiringabo. Tuhakure Mwami w'abami ibinezeza bikomoka mu maso hawe, tuhakure Uwiteka Mana Nyiringabo ibihindura umuntu umunyembaraga, amacumu y'uburyo bwose ntabakimufata. Nasanze utanga ingabo yitwa kwizera, ku buryo Mwami w'abami imyambi yose yakumuriro y'abamubi itabasha kutugeraho. Uwiteka Mana Nyiringabo, reka kuri iki gicaniro cya mu gitondo ubuzima bwe buzengurukwe n'ingabo yo kwizera, kugira ngo imyambi yose imuturuka mu mbavu, imuturuka imbere, imuturuka inyuma, imuturuka ku mutwe, imuturuka hatambuka, yose imubure Nyaguhora ku ngoma. Ahakura imbaraga zimeze nk'urukingo, imbaraga zimeze nk'ingabo ndende yo kwizera. Uwiteka Mana Nyiringabo bimushoboze kutaraswa, bimushoboze kudakubitwa hasi, bimushoboze gukomeza kugenda, bimushoboze gukomeza gukora, bimushoboze Uwiteka Mana Nyiringabo kuzarangiza urugendo amahoro. Turaje Uwiteka Mana Nyiringabo utwemerere duhinduke hano tuhahindukira icyuma cyawe, icyuma ushobora gukoresha muri iyi minsi y'umwijima. Tuhahindurirwe Mwami w'abami ibyuma byatyajwe nawe, ibyuma byacuzwe nawe, ibyuma byakomejwe nawe. Duhinduke icyuma mu biganza byawe ushobora gukoresha Uwiteka Mana Nyiringabo. Ubuzima bwacu Mwami buhinduke nka ya nkota icyari ya mugi yombi. Reka twebwe n'ijambo ryawe twe kuba tugitandukanye ukundi, maze ibikuzuye bihinduke ibitwuzuye kuko wasezeranye Uwiteka Mana Nyiringabo. Wavuze ngo twahawe ibikuzuye Mwami w'abami, ubuntu Nyaguhora ku ngoma n'ukuri bikuzuye nibyo mugabane wacu. Hagurutse ingabo Nyaguhora ku ngoma kuri iki gicaniro, ingabo zitagicogora, ingabo zitacyamburwa imbaraga, ingabo zitakibivamo Nyaguhora ku ngoma. Ngwino uduhe kurira kuri uwo mutsima w'ubugingo, ngwino uduhe kunywera kuri ayo masoko adudubiza Uwiteka Mana Nyiringabo, atuma indirimbo zihora mu mitima yacu, indirimbo z'amashimwe zihora mu minwa yacu. Ngwino Uwiteka Mana Nyiringabo tuhakure kuguranirwa Nyaguhora ku ngoma, kuguranirwa ibyara amarira y'amaganya, ibyara ugushoberwa. Uwiteka Mana Nyiringabo, reka umucyo wawe ubibemo byinshi, reka umucyo wawe uhabe cyane Nyaguhora ku ngoma, kugira ngo ibyara amarira bihinduke indirimbo n'ubuhamya bushya n'amashimwe mashya n'imbaraga. Uwiteka Mana Nyiringabo tuzakubitisha ibiturwanya n'imbaraga. Uwiteka Mana Nyiringabo tuzashimangiza abari bacogoye. Reka Uwiteka Mana Nyiringabo kuri iki gicaniro cya mu gitondo tuhakura imbaraga zikomeza abagenzi, imbaraga Uwiteka Mana Nyiringabo zikomeza bakwizera bakabasha gutambuka ibihe byose, ibihe by'imvura bakabitambuka, ibihe by'izuba bikabije bakabitambuka. Turaje Uwiteka Mana Nyiringabo tuje nk'uko turi,
tuje twizeye wowe wenyine, wowe gusa. Tuje twizeye imbaraga zawe, tuje twizeye guhemburikira muri wowe, tuje twizeye guhemburwa nawe, twizeye amaboko yawe atagaragara ajya akomeza amavi yacu, agakomeza amaboko yacu, tukabasha ibyo tutarose ko twabasha, tugatambuka aho twibwiraga ko tuzagwa. Uwiteka Mana Nyiringabo, tuje guhura nawe mu ihuriro ry'ubwiza, mu ihuriro ryo gutabarwa, mu ihuriro ryo guhemburwa, mu ihuriro ryo kuzurwa. Tuje guhura nawe Uwiteka Mana Nyiringabo, tuje guhura nawe Papa, tuje guhura nawe Papa, kugira ngo dusohokane imbaraga, tumanukane imbaraga kuri uyu musozi, tumanukane imbaraga Uwiteka Mana Nyiringabo, imbaraga zitagitangirwa, imbaraga zitagicogozwa, imbaraga mu batakibasha. Turaje Uwiteka Mana Nyiringabo ngo twambike rwose, dusohoke turekipe intwaro zose z'umwuka mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Reka twese uko twazindukiye imbere yawe dukenyezwe ukuri, tutakikwamburwa ukundi. Inkota y'ijambo ryawe ihore mu minwa yacu, ihore mu maboko yacu, ingabo yo kwizera ihore imbere yacu nyaguhora ku ngoma. Dukingiwe ya myambi ya wa mubi yose yaka umuriro, ntatinya gutera imyambi yaka umuriro, asange dukingiwe Uwiteka Mana Nyiringabo. Reka umuhungu wawe n'umukobwa wawe Uwiteka we, twazindukiye mu ntege nkeya, twazindutse duhunyiza, ariko reka tugaburirwe nawe, duhabwe imbaraga zawe Uwiteka Mana Nyiringabo. Niba abantu baza kurira ku biryo bisanzwe byo mu isi, bagasohoka bafite imbaraga zo gukora imirimo isanzwe, niko dusenze Uwiteka Mana Nyiringabo, kugira ngo iki gitondo ntikitubere umuhango, iki gitondo ntikitubere akamenyero, iki gitondo ntikitubere icy'urusaku, iki gitondo ntikitubere uko bisanzwe ko abantu babyukira imbere yawe gusa. Turashaka kuhahindurirwa, turashaka kuhahembukira, turashaka kuhagaburirirwa, tugasohoka mu bintege nkeya, tugahinduka abanyembaraga bagendana nawe nyaguhora ku ngoma kugeza ku iherezo ry'urugendo. Turashaka kuhahembukira, turashaka kuhagaburirirwa. Niba abantu bagaburirwa Mwami ibyubaka imibiri yabo, bakagenda bagakora imirimo bakayibasha, bagaterura ibintu bakabibasha, turazi Uwiteka Mana Nyiringabo ngo ubugingo bwacu bugaburirwe, bugaburirwe nawe Mwami, bugaburirwe nawe Mwami, maze tubashe guterura ibyo tugomba guterura mu isi yo mu mwuka, tubashe gutambuka aho tugomba gutambuka, tubashe Uwiteka Mana Nyiringabo gukora ibyo dusaba gukora, tudacogoye, tutananiwe. Ndasenze kugira ngo abagore babyukiye imbere yawe ubambike imbaraga zo kuba nk'abagore bari mu Mwami, uko twifuza ko tumera. Abagore bari mu Mwami nyaguhora ku ngoma, hari igishushanyo, hari ishusho, hari ukudutekereza, hari ukutwifuza. Turasenze Uwiteka Mana Nyiringabo ngo abagore bose bahindukiye imbere yawe, babyukiye imbere yawe Mwami, udushoboze kuba abagore bari mu Mwami uko ari waragambiriye, bya bindi bidahindurwa n'ibihe, bidahindurwa n'imyaka, bidahindurwa n'ibigezweho. Utwubake, twubakike, tukubere Mwami waba abo wifuza. Reka abagabo babukiye imbere yawe Mwami, babyukiye imbere yawe Uwiteka Mana Nyiringabo, ubahagarike uko bikwiriye, uko abagabo bari mu Mwami uko wabifuzaga Uwiteka Mana Nyiringabo. Nasomye ijambo ryawe rirambwira w'icyatumye utoranya Aburahamu ngo wifuzaga Uwiteka Mana Nyiringabo ko yifuza yigisha urubyaro rwe nabo mu nzu ye bose, ngo akabigisha inzira zawe, akabigisha kukubaha Uwiteka Mana Nyiringabo. Reka abagabo babyukiye imbere yawe Mwami, ubigishe uko abagabo muri iki kinyejana bamera, buzuwe nawe, bihariwe nawe. Reka abasore n'inkumi bakiri batoya ubigisha Uwiteka Mana Nyiringabo, kandi ubaha imbaraga z'uko umusore yatambuka muri ibi bihe bitamuhitanye, bitamwanduje, z'uko umukobwa yabyukiye imbere yawe, umukobwa abyukira imbere yawe, uko yahakura imbaraga zimutambutse ibihe byose Mwami waba adacogoye, atandujwe, atananijwe. Uwiteka Mana Nyiringabo, wari ubizi ko muri iyi myaka no muri iki gihe itorero rizaba rigihari Mwami waba, itorero rizaba rigihagaze. Hari uko wagennye dukwiriye kuba dusa nubwo isi sitya, hari uko wagennye dukwiriye kuba twitwaye nubwo isi yitwaye itya, nubwo imiyaga idusunikira kugenda nk'uko isi igenda itubanye myinshi, ariko hari ibyo wari waragennye, hari ibyo wari warateganyije. Uko wavuze ngo ntuzadusiga twenyine, niko Uwiteka Mana Nyiringabo wari waragennye imbaraga mu itorero ry'igihe cya nyuma. Turasenze ngo izo mbaraga zitubere umugabane, zitubere umugabane, uko wifuza ku itorero riba rihagaze, uko wifuza ko abera baba bahagaze muri iyi myaka isitya, muri iyi si sitya yuzuyemo ibi byose, bitambuka imbere y'amaso yacu, bitambuka mu matwi yacu. Turifuza
turifuza itorero ryihariwe nawe, turifuza kukubera ingingo zihariwe nawe Nyaguhora ku ngoma. Ngwino twuzure, ngwino twiharire, ngwino tugenze uko ushaka mwami w'abami, ngwino tugenze uko ushaka. Iyo ubisanga ugasanga itorero ntirizashobora guhagarara muri ibi bihe wari kuba wararitwaye, ariko ubw'itorero rigihari nuko wabonye dufite imbaraga zo kubitambukamo. Ndasenze kugira ngo umuhungu wawe n'umukobwa wawe wenda kumiranwa n'ibihe umwuzuza imbaraga. Uwiteka Mana Nyiringabo, iyo ubona tutabibasha, twari kuba tutakiriho, twari kuba twararuhutse, twari kuba turuhukiye mu gituza cya Aburahamu, ariko wasanze tubibashije, usanga tubishoboye. Wemera ko tubaho mu gihe nk'iki kuko wasanze hari imbaraga zawe zizabidushoboza. Uwiteka Mana Nyiringabo, turaje ngo tugaburirwe, turasamye ngo twuzuze ibyawe, tukuzamure amaboko, tugusukiye imitima, tujahuri kugira ngo twuzuze. Wasanze ari twebwe ngabo wakoresha mu gihe kigoramye, mu gihe kimeze gutya. Utwizerera muri iki gihe nkuko wizereye ba Paulo mu gihe cyabo, ukizera ba Petero mu gihe cyabo, ukizera ba Daniel mu gihe cyabo. Niko wasanze twebwe n'amazina yacu, twebwe tumeze gutya, n'imivukire yacu n'imihindukire yacu. Uratuzi ntiwatwibesheho, ariko wasanze iby'iki gihe ari twe tuzabibamo ndetse tukabibasha. Turaje ngo utugaburire mwami, uduhe kuri izo mbaraga waratugeneye. Igihe wasanze tuzakora muri iki gihe, hari n'imbaraga z'iki gihe wari waratugeneye zingana mwami n'ibyo ducamo n'ibimeze gutya. Turasenze mwami w'abami kugira ngo umuntu wese ubyukiye imbere yawe ahure n'izo mbaraga, ahure n'ubwo bushobozi, agaburirwe nawe, ashigikirwe nawe, yubakwe nawe, kugira ngo Uwiteka Mana Nyiringabo muhagarane muri iki gihe gisa gitya, iki gihe gisa gutya, tutagukojeje isoni, tutakugayishije, ahubwo twahindutse ibikoresho mu biganza byawe. Ibikoresho ukoresha gusenyera Satani, ibikoresho ukoresha gusenya ubwami bw'umwijima, ibikoresho ukoresha kubohora imbohe, ibikoresho ukoresha kubatura ababaswe, ibikoresho ukoresha kugaragaza icyubahiro cyawe. Turi hano mwami, turaje nkuko wabyifuze ngo tubigire intumwa mu cyimbo cyawe. Turaje mwami w'abami, ubaka abagore, ubaka abagabo, ubaka abasore n'inkumi bashobora guhagarara bakaba intumwa mu cyimbo cyawe, intumwa mu cyimbo cyawe. Aho duhagarika hose, aho dutuma hose, reka tukubera intumwa mwami w'abami, zambaye zikwije, zambaye ibyo wambika. Uwiteka Mana Nyiringabo, ziri ekipe mu buryo bwo mu mwuka, zujujwe imbaraga zawe. Turasenze Uwiteka Mana Nyiringabo kugira ngo dusohoke hano duhinduwe nawe, twahindutse ibyuma byatyajwe nawe, imiringa yasenywe cyane, yashenwe rwose, twarashenwe, twarakubwe nawe, twaratunganijwe nawe. Isi itakitwambura imbaraga, isi itakitubasha, ibitunaniza bitakitubasha. Ndasenze Uwiteka Mana Nyiringabo, unyemerere unyumve umwana wawe wese wazindukiye imbere yawe, unyemerere unyumve ahakura imbaraga mwami w'abami, imbaraga z'ibihe bidashira, imbaraga mwami w'abami zigera mu rupfu atarabivamo, zigera umuntu igihe yiyamburiye umubiri ataracogora, atarabivamo. Nyaguhora ku ngoma, ahanganye n'ibyo ahangana nabyo, abibasha, abirusha imbaraga, agenda hejuru yabyo. Uwiteka Mana Nyiringabo, twizeye imikorere yawe, twizeye imigenzereze yawe, uri uwo kwizerwa, uri umunyakuri, uri inyuma y'ijambo ryawe kugira ngo urisohoze. Ibyo uvuga urabikora, Nyaguhora ku ngoma, ibyo uvuga urabikora. Umukozi wawe Yosefu atazi impamvu yo kugurishwa, atazi impamvu y'ibimubaho, ariko nasomye ijambo ryawe muri Zaburi rirambwira ngo wohereje intumwa yo kubabanziriza, Uwiteka Mana Nyiringabo, hari aho utwohereza, hari ibyo wifuza ko tuzabamo nyambere mu miryango yacu, mu burungano rwacu, muri bene wacu. Rimwe na rimwe ntitubyumva, ntitumenya n'impamvu yabyo, ntitumenya impamvu y'ibitubaho, ntitumenya impamvu y'ibituriza, ntitumenya impamvu twatinze ahantu runaka, ntitumenya impamvu twahakererewe. Ariko turasenze ngo utyaze amaboko yacu, uyatyarize kurwana, uyatyarize guhangana n'imbaraga z'umwijima. Udutyaze Uwiteka Mana Nyiringabo, niba wifuza ko hari aho tugera mbere kugira ngo nitumara kwambuka tuzambutse bene wacu, komeza abo bagore, ukomeza abo bagabo, ukomeza abasore n'inkumi, uri mutumwa Nyaguhora ku ngoma, kugira ngo nibamara kwambuka bazambutse bene wabo, nibamara kurwana n'ibibarwanya bazarwanirire bene wabo. Twuzuze Uwiteka Mana Nyiringabo, duha amaboko akomeye, amaboko yo mu mwuka abasha gufora imiheto y'imiringa. Komeza mu ruhanga rwacu, komeza urukenyerero rwacu, komeza ubuzima bwacu, kugira ngo nitumara kwambuka hakurya ya Yorodani twambutse abandi. Uwiteka Mana Nyiringabo, nitumara guhanagurwa amarira ku maso tuzagira ijambo, tuzagira ubuzima butuma abandi bahana
tuzahanagurwa amarira ku maso, nitumara gukomezwa nawe tuzaba igikingi gikomeye cyane, inkingi mu bwami bwawe abandi bashobora kwegamaho nabo bagakomezwa umucyo mu maso hawe. Numara kutuvira maze duhinduka itabaza ryamurikira abandi, rikabwira abandi ngo narabishoboye namwe nimwambuke murabishobora, narabishoboye namwe nimwambuke birashoboka. Uwiteka Mana Nyiringabo, hagurutsa ingabo, hagurutsa abasore, hagurutsa abagore n'abagabo batsinze ibyaha kugira ngo babitabaza, ribwira abahungu n'abakobwa ngo biracyashoboka ko umuntu yatsinda ibyaha muri iki gihe. Hagurutsa Mwami w'aba ingabo zitafashwe n'ubukene kugira ngo babwire abandi ngo birashoboka ko umuntu yakomeza agakizwa nubwo yaba yakennye. Hagurutsa Uwiteka Mana Nyiringabo, hagurutsa ingabo muri twebwe zishobora kubera abandi urugero muri aya magwa asatya, muri iyi miryango isitya, muri iki gihugu kimeze gutya. Babwira abandi ngo narihanganye birashoboka, narihanganye urugo rurakira, narihanganye rurakizwa. Uwiteka Mana Nyiringabo, komeza amaboko y'abagushaka, komeza amaboko y'aguhamagara, komeza amaboko y'abakwambutsa y'abakwambaza. Uwiteka Mana Nyiringabo, komeza amaboko y'abaguhamagara. Uwiteka Mana Nyiringabo, uduhindure ikimenyetso kigirwa impaka. Uwiteka we, Uwiteka we, Uwiteka we, ikimenyetso kigirwa impaka, ikimenyetso kigirwa impaka cyavuga ngo birashoboka, birashoboka aho abandi bavuga ngo nibishoboka. Uwiteka Mana Nyiringabo, komeza uruhanga rwe, komeza amaboko ye, ntiwemere ko atsembanwa, ntiwemere ko atsembanwa, kuko arimwe umugambi, arimwe umugambi, arimwe igikoresho wakoresha Mwami w'abami. Turakwizeye, twizeye imikorere yawe, twizeye imbaraga zawe, twizeye ubuntu bwawe. Si kubw'amaboko n'imbaraga zacu, si kubwo kuvuka neza, n'ubuntu Mwami w'abami, n'ubuntu Mwami w'abami, n'ubuntu butagurwa mu isoko, n'ubuntu butagurwa amafaranga, n'ubuntu umuntu atakwiga mu ishuri, n'ubuntu umuntu ataraga umwana we, n'ubuntu Mwami w'abami, n'ubuntu Mwami w'abami, n'ubuntu. Uwiteka Mana Nyiringabo, reka ubuntu bwawe Mwami bwisuke cyane, bwisuke cyane, ubuntu bube bwinshi kuruta ibimurwanya, ubuntu bube bwinshi kuruta ibimunaniza, ubuntu Mwami w'abami bube bwinshi, ubuntu bube bwinshi bumubera imbaraga kuruta ibyo ategereje igihe kirekire. Ubuntu bwawe Mwami w'abami, ubuntu bwinshi, ubuntu bwinshi buruta ibyo asabwa gukora, ubuntu bwinshi buruta ibyo asabwa kwihanganira, ubuntu bwinshi nyagora ku ngoma, ubuntu bwinshi buruta ibyo ahamagarirwa. Uri umutunzi w'imbabazi, uri umugizi wa neza. Ninde wagereranywa nawe Mwami? Ninde wagereranywa nawe? Ninde usa nawe? Uduhera ubuntu, uduhera ubuntu, wowe nyiri ubuntu butarobanura, wowe nyiri ubuntu butarobanura ku butsoni, wowe nyiri ubuntu tutabasha kuvuga nk'uko buri. Uwiteka we, tuguhaye icyubahiro Mwami w'abami. Erega ntiwaduhamagariye ubusa, erega ntiwatubyukirije ubusa, nuko hari ibyo ushaka kubaka muri twebwe. Ni kukora Mwami w'abami, ni kukora, ni kubigenza, ni kubigenza Mwami w'abami. Niyo mikorere yawe, niyo bikorere yawe. Waraduhamagaye kugira ngo dutegure, waraduhamagaye kugira ngo twubake, waraduhamagaye Mwami kugira ngo duhindure, waraduhamagaye Mwami kugira ngo utwekipe nyagora ku ngoma, waraduhamagaye Uwiteka Mana Nyiringabo kugira ngo twuzure, kugira ngo twuzure, kugira ngo twuzuze. Waduhamagare kuduhindura ingabo mu bwami bwawe. Watuzanye muri iki cyumba cyo hejuru Mwami, aho byose bihindurirwa kugira ngo intege nke zacu uzisuke mu imbaraga zawe, kugira ngo twari empty utwuzuze, twuzure rwose ku rugero rusesekaye, ku rugero rwiza rwawe. Waraduhamagaye Mwami w'abami, uraduhamagara Uwiteka Mana Nyiringabo kugira ngo duhindure, kugira ngo duhindure, kugira ngo tumaremo intege nkeya, kugira ngo kandi tugaburire. Watujyanye mu mwiherero kugira ngo tugire ibyo duhindura, kugira ngo tugire ibyo dukosora. Abantu basanzwe bisi bashaka gukorana ibintu bihambaye, baricara bakiherera, bakava mu rusaku, bakajya inama, bagakora strategy, bagakora za plani z'imyaka, bakabikora kandi bakabishyira mu bikorwa. Uko ni kurembuza abantu basenga, uko ni kuturembuza Mwami ngo tuzamuke mu cyumba cyo hejuru, dukorane nawe plani z'ubuzima, tuvugana ibyuko twategeka isi y'umwijima,
tuvuga nuko twayitsinda, tuvuga nuko twayibasha, tuvuga nuko twavuguruza abarozi, tuvuga nuko twatsinda ibicaniro byose byabo muri icyo gihugu. Warakoze kuduhamagara, warakoze kuduhamagara, warakoze kutwihererana mu cyumba cyo hejuru. Ndasenze kugira ngo umuhungu wawe n'umukobwa wawe bazamutse muri aya masengesho bumva ijwi ryawe, naho uberekeza bamenye intwaro ubaha, bamenye ibikoresho ubaha, mu izina ryawe Yesu, mu izina ryawe Yesu. Reka mwami w'abami tuhabehere ekipe, shirwe kugira ngo ritsumanuka mwami w'abami, tumanuka n'ibyo ushaka n'ibyo ugambiriye. Iyo umurimo wari mugari, iyo ibikorwa ari bigari, uhamagara abantu mu mwiherero ukabaha igishushanyo cy'ibyo ushaka. Uwiteka Mana Nyiringabo, uko niko wahamagaye Mose, murazamukana umuha igishushanyo cy'ihema agomba kubaka, umubwira uko bigomba kugenda. Amanutse hasi asanga wamuteguriye abagabo bazakorana nabo wahaye ku mwuka wawe. Ndasenze Uwiteka Mana Nyiringabo kugira ngo muri aya masengesho umuhungu wawe agira ishurirwa icyo yifuza kumukoresha, umukobwa wawe agira ishurirwa ry'imigambi umufitiye. Uwiteka Mana Nyiringabo, ndasenze kugira ngo muzamukane, umwuzure nyaguhora ku ngoma, umwuzure amenye ibimutegereje hasi mu kibaya, amenye n'ibimurwanya, amenye nuko babirwana. Intambara yo mu mwuka ntisa, nta nubwo umuntu yayigisha undi. Ndasenze Uwiteka Mana Nyiringabo, gukore ku maso yacu ahweze, ukore ku matwi yacu tumenye imigambi yawe. Ayiwe uduhishurire mwami w'abami ibyo turwana nabyo, uduhishurire Uwiteka Mana Nyiringabo ibitunaniza. Ese ni kamere yacu itaratyajwe, ese n'urugamba rwo mu mwuka, kugira ngo amenye uko arwana, amenye uko kwitwaraho, amenye uko abigenza. Turasenze Uwiteka Mana Nyiringabo ngo tuhamanukane imbaraga mwami w'abami, imbaraga zidatangirwa, imbaraga zidakumirwa. Uriho urafatika, urakora, urabikora mwami w'abami, urabikora Uwiteka Mana Nyiringabo. Abakugisha inama barazihabwa. Ndasenze mwami w'abami ngo unyemerere Uwiteka Mana Nyiringabo, urebe ukuzinduka kwe, urebe uko yagushatse, uko yarashoboye, umwinjize mu bundi bwiru burenze aho yaragejeje, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, mu izina ryawe Yesu. Urakoze mwami w'abami, urakoze kuko uri kumwe natwe, urakoze kuko uri Imana yacu. Muri wowe turashinganye, muri wowe turi amahoro, muri wowe akanwa kacu gahinduka nk'inkota icyari ya mugi yombi. Muri wowe turi intwari, muri wowe turi abaneshi, muri wowe turi abatsinzi, muri wowe dufite ubutware hejuru y'imbaraga z'uburyo bwose. Urakoze Uwiteka Mana Nyiringabo, warakoze kutwizera, warakoze kuduhamagara mu mwiherero hamwe nawe, mu mwiherero hamwe nawe, mu mwiherero hamwe nawe, mu mwiherero hamwe nawe, mu mwiherero hamwe nawe. Reka ahazamurirwe ibirenge bye bishyirwe ku rutare, abe hejuru y'ibimurwanya, abe hejuru y'ibimuhiga, abe hejuru y'ibimurusha amaboko, ibyamurushaga amaboko abirusha amaboko, ibyamurwanyaga abihindukirane, abari ubirwanya. Urakoze Uwiteka Mana Nyiringabo, ibyamukubitaga hasi reka bimubera igikoresho cyo gusenya ubwami bwa Satani no kuzanya iminyago myinshi. Muri wowe Kristo. Urakoze mwami w'abami, uruho kwizerwa, uruho kwizerwa, uruho kwizerwa. Mwami turazamura ibendera ryawe muri iki gihugu cy'u Rwanda. Ibendera ryawe nirizamurwe, ibicaniro by'umwanzi bikubitwe hasi mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Turazamura izina ryawe mwami, turazamura izina ryawe, turazamura izina ryawe. Reka ubu mwami muri iki gihugu, ubu mwami w'imiryango y'abanyarwanda, ubu mwami w'abami, ubu mwami wime maze ibicaniro bya Satani byose bikubitwe hasi. Turambura imbaraga, ndambura imbaraga ibicaniro byose bya Satani, imirimo y'abakonikoni, imirimo y'abapfumu, imirimo y'abarozi. Reka ibicaniro byabo bihinduka ubusa mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Ibendera ryawe rizamurwe ku misozi y'u Rwanda, riburizemo ikindi kintu cyose cyishyire hejuru kwihindura Imana mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Ni wowe Mana, ni wowe wo gupfukamirwa, ni wowe wo gusengwa, ni wowe wo gushakirwaho ibisubizo, ni wowe wo gushakirwaho ubutabazi. Urakoze Uwiteka Mana Nyiringabo, ni wime mu mitima y'abanyarwanda, ni wime ku misozi y'u Rwanda, maze ibindi bigirwa Mana n'ibindi byitwa Imana byose bikubitwe hasi mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Ni wime mu miryango y'abanyarwanda, ni wime mu mitima y'abanyarwanda. Ibindi bintu byose bitavuga kuri umwami byamburwa imbaraga n'ubushobozi mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Ndasengera abahungu bawe n'abakobwa bawe kugira ngo amaso y'umwuka afunguke, amaso y'umwuka afunguke, buri muntu amenye ibimurwanya nuko arwana nabyo mu
izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Uwiteka Mana Nyiringabo, turazana ubuzima bw'abahungu bw'abakobwa bubohewe muri iki gihugu mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Mu isi yo mu mwuka turabohora abagore n'abagabo bafashwe miri n'umwanzi, turabohora ubuzima bwabo, turabohora imibereho yabo mu izina rya Yesu. Reka bumwanzi atwazwe igitugu muri iki gitondo mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Icyo gitutu kibakurweho, icyo gitugu cy'umwanzi kibakurweho, bagire will, bagire ubushake buyobowe nawe mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Turasengera imiryango, turasengera abagore n'abagabo. Uwiteka Mana Nyiringabo, amaga umwanzi yicaye hejuru mu izina rya Yesu abohoke mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Turabohora abagore batwawe impiri na Satani, turabohora abagabo ibitekerezo byabo bibashwe mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Turabohora urubyaro ruboshwe mu izina rya Yesu. Reka ijwi ryawe mwa rigere muri iyo miryango, maze ritegeke, maze riyobore. Ntiwabangikana n'ubwo bwami, niwime mwami w'abami, niwime mwami w'abami, niwime mwami w'abami, niwime mu miryango y'abanyarwanda, niwime mwami w'abami, niwime mu itorero ry'u Rwanda, niwime ku misozi y'u Rwanda, niwime ku butaka bw'u Rwanda, niwime Uwiteka Mana Nyiringabo. Reka ikintu cyose kishyiraga hejuru kurwanya kumenyekana kwawe uyu mwanya gikubitwe hasi muri iki gitondo tukiguhamagara mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Maze ibyo ushaka papa, ibyo ushaka papa, aba ari byo byonyine bishyirwa hejuru. Ubushake bwawe, ubushake bwawe, ubushake bwawe, ubushake bwawe mwa, ubushake bwawe bwiza, abari bwo buba, abari bwo buba, abari bwo bukora mu izina rya Yesu, mu izina ryawe Yesu. Reka imirimo y'umwanzi yamburwa imbaraga kuri twebwe, ku bacu, ku miryango yacu, ku badukomokaho mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Urakoze Uwiteka Mana Nyiringabo, urakoze Uwiteka Mana Nyiringabo. Paulo yarasenze arimo yandikira itorero rya Efeso, aravuga ngo data ngo imiryango yose yo mu isi yitirirwa. Ndasenze kugira ngo Uwiteka Mana Nyiringabo, iyi miryango yose wemeye ko tuvukamo, iyi miryango yose mwami w'abami, si kubw'impanuka kubavuka muri uyu muryango, si kubw'impanuka kubafitanye isano y'amaraso n'uyu muryango. Ndasenze ngo uhagarika abera bari mu miryango itandukanye, maze ubakoreshe. Ndakwingize kugira ngo ufate akanya usengere umuryango wawe. Si impanuka kubuvuka hahandi, si impanuka kubuvukana na bakanaka, si impanuka kuba warabyawe n'abariya, si impanuka kuba bariya warabashatsemo, bariya barashatse mu muryango w'iwanyu, bariya mwaramenyanye. Abantu bose Imana izana iruhande rwacu, hari icyo yakoresha ubuzima bwacu kikabagiraho inyungu kandi nziza. Reka dufatanye gusenga twinginga data w'imiryango yose yo mu isi yitirirwa, akaba yaragize umugisha akakubona muri uwo muryango umeze nk'itabaza ryaka cyane. Satani akwanga urunuka, akuzira urunuka, azi ko itabaza ryawe arizimije, yakora icyo ashaka kuri uwo muryango. Ariko presence yacu twebwe abakijwe mu miryango y'iwacu ntabwo twamenya agaciro kayo n'umumaro wayo. Umwanzi arabizi, ntacyo azadutwara kandi ntazatubasha. Reka wongere usengere abantu bose bafite aho wahuriye nawe, abantu bose mufitanye isano, umuryango washatsemo. Hari icyo wasenya kandi hari icyo wakubaka kikubakika. Si impanuka, yewe no gushakana n'abashakana batanasenze, ukikubita mu rugo ugashakana n'uyu mugore n'uyu mugabo, hanyuma bwacyo ugakizwa. Si impanuka, kuko ushobora kuba warakundanye n'abahungu benshi cyangwa n'abakobwa benshi nimushakane. Dufitanye isano na Kristo, amaraso ya Kristo ari muri twebwe, tukagira n'isano n'abandi bantu basanzwe wenda bataragira umugisha wo gukizwa, wenda bakiraguza bagiterekera. Hari icyo Imana yakoresha ubuzima bwawe, hanyuma ubwabo bugahinduka. Data tuguhaye icyubahiro kuri iki gicaniro cya mu gitondo. Si impanuka kuba twarashakanye nabo twashakanye nabo, si impanuka kuba twaravukiye muri iyi miryango, si impanuka kuba twarabyawe n'abakanaka, ahubwo turi igikoresho muri iyo miryango. Ndagushimira kutibeshya, ndagushimira ko byose bigenga, ndagushimira mwami w'abami ko nta gicika kontrole yawe. Ndasenze Uwiteka Mana Nyiringabo kugira ngo umuryango nkomokamo, umuryango mvukamo, umuryango twashatswemo cyangwa twashatsemo, Uwiteka Mana Nyiringabo, reka ubwo duhari tukaba dufite wowe mu buzima bwacu habeho impinduka mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Presence yawe nyinshi imanuke mu bo tubana, imanuke mu bo
tuvukana, imanuka aho twavutse, imanuke mwami w'abami. Kubaho kwawe kwinshi Uwiteka Mana Nyiringabo, wemeye kuduhagarika nk'amatabaza mu miryango rimwe na rimwe icuza umwijima. Korana natwe nyaguhora ku ngoma, imiryango yacu ihinduke mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Nje gusenya ibicaniro byose bitavuga Imana biri mu muryango wanjye, biri mu muryango nashatsemo, biri mu miryango yabo tugendana nabo tubana, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Umuntu wese wemeye ko mba en contact nawe, ndasenya imbaraga zose z'umwijima zikorera aho hantu mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Ndambura imbaraga abarozi bari mu miryango, ndambura imbaraga abarozi bari mu miryango tuvukamo, imiryango twashatswemo, imiryango yabo tugendana, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Ibicaniro byose bya Satani byamburwa imbaraga muri iki gitondo mu izina rya Yesu. Amagambo mabi yashyizwe ku miryango, amategeko mabi agenga abasore mu miryango y'iwacu, agenga abakobwa mu miryango y'iwacu, amategeko mabi ari hejuru y'abashakanye mu miryango y'iwacu abavugaho ibibi, uyu mwanya nyambuye imbaraga n'ubushobozi mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Ndabavugaho umugisha, ndabavugaho gutwikururwa, maze umucyo w'ubutumwa bwiza ukabarasira. Abakiriho bose mwami, reka iki gitondo batwikururwe igitwikiriza umwana Satani yabatwikirije, kugira ngo umucyo w'ubutumwa bwiza utabarasira mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Mu izina rya Yesu, ibicaniro byose bitavuga Imana ndabyambura imbaraga mu miryango y'iwacu mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Imiryango yose yo mu Rwanda, ubwo tugize Abanyarwanda dufitanye isano, Uwiteka Mana Nyiringabo, kuri iryo sano dufitanye nk'uko umucunguzi wa bugufi yabaga akomoka mu miryango, Uwiteka Mana Nyiringabo, magaze kuri iki gicaniro, senya ibicaniro byose bitavuga Imana mu miryango y'Abanyarwanda mu izina rya Yesu. Itegeko ribi riri hejuru y'imiryango y'Abanyarwanda rifite icyo ribavugaho mu izina rya Yesu. Uyu mwanya ryamburwa imbaraga, rihinduka ubusa mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Ibitambo byose byatanzwe, ibitambo by'abantu, ibitambo by'inyamaswa, ibitambo by'ubuzima bw'abandi, reka igitambo cya Kristo ku musaraba n'amaraso yamennye uyu mwanya kivugiriza ibyo bitambo. Ibitambo byatanzwe kugira ngo abakobwa badashaka, ibitambo byatanzwe ngo abahungu batagira sikise, batagira ibyo bageraho, ibitambo byatanzwe ngo amago y'Abanyarwanda ntiyubakike, ibitambo byatanze bituma abasore runaka bahora mu ruzerero, abakobwa runaka bagahora mu ruzerero, bazenguruka ibihugu, bazenguruka imijyi. Iryo tegeko ndaryambura imbaraga mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, mu izina ryawe Yesu, mu izina ryawe Yesu. Ndavuga ibyiza ku miryango y'Abanyarwanda, ndavuga ibyiza ku miryango ya bene wacu, ndavuga ibyiza mu izina ryawe Yesu. Urakoze Uwiteka Mana Nyiringabo. Bazaba amahoro, bazubaka, bazahirwa, bazabyara, bazashaka mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Ramasandoroboshi reka tuzamure ijwi twihana icyaha cy'ubusambanyi, twihanira Abanyarwanda, twihanire imiryango. Ndakwinginze nshuti y'Imana, umuryango umwe mugari kandi ukinguye Satani akoreramo n'umuryango w'ubusambanyi. Abantu iyo basambana babazi ko barimo binezeza, babazi ko bigarukira aho ngaho, ariko ni umuryango mubi ukingurira ubwami bwa Satani. Reka twihana icyaha cy'ubusambanyi ku Banyarwanda, twongere dusaba Imana imbabazi n'ubuntu bw'Imana. Data, duciye bugufi, turihana nk'Abanyarwanda, tagusabye imbabazi mwami, turaguhendahenda Uwiteka Mana Nyiringabo, utubabarire ubusambanyi bwuzuye muri iki gihugu. Tugusabye imbabazi Uwiteka Mana Nyiringabo, turaguhendahenda mwami kugira ngo utubabarire ubusambanyi mu Banyarwanda, utubabarire Uwiteka Mana Nyiringabo, utubabarire, udukirize imiryango, udukirize abagore n'abagabo, udukize nk'Abanyarwanda. Tugusabye imbabazi mwami waba, tugusabye imbabazi Uwiteka Mana Nyiringabo, utubabarire, uturebane imbabazi, utubabarire Uwiteka Mana Nyiringabo, aho twimitse ubusambanyi hirya no hino, ubusambanyi mu bigo, ayiwe utubabarire Uwiteka Mana Nyiringabo, utubabarire mwami waba. Tugusabye imbabazi Uwiteka Mana Nyiringabo, udukize, udutabare, imbabazi zawe zitugereho, utubabarire ko twaguteye umugongo, utubabarire Uwiteka Mana Nyiringabo, utubabarire ubusambanyi bukorwa mu nzu yawe, utubabarire mwami waba. Amaraso yawe atwuhagire, amaraso yawe atweze, uduhindukire mu neza yawe, maze udukirize igihugu mwami waba.
udukiriza igihugu mwami, udukiriza igihugu mwami, udukiriza igihugu mwami, udukiriza igihugu mwami, udukiriza igihugu, udukiriza abanyarwanda, udukiriza amoko, udukize Uwiteka Mana Nyiringabo, uturebana imbabazi nyinshi, maze utwibuke, maze udusure. Abanyarwanda bakizwe, abanyarwanda dukizwe, abanyarwanda tugupfukamire, abanyarwanda indimi zacu zaturekure umwami, udukize, uturengere, udutabare mu mbabazi zawe nyinshi mwami, mu mbabazi zawe nyinshi mwami, ntutureke Uwiteka Mana Nyiringabo, ntutureke mwami waba, utubabarire ibyaha bikunukira bituma utatwerekezaho amaso, utubabarire ubwibone nk'abanyarwanda, utubabarire kwikoma mu gatuza no kutamenya imbaraga zawe n'ubuntu bwawe, utubabarire Uwiteka Mana Nyiringabo, utubabarire mwami, udukize, uturengere mwami waba, uturengere mwami. Turuhagize amaraso yawe, turayuhagiza ubutaka bw'u Rwanda, turahuhagiza ubutaka buturega ibyaha, buturega akarengane, buturega ubusambanyi, buba abahamya babasha kudushinja imbere yawe. Reka bwuhagirwe n'amaraso yawe Yesu, kugira ngo ibidushinja nibiturega nk'abanyarwanda bikurweho mwami. Duhagaze mu cyuho, uturengere, utubabarire Uwiteka Mana Nyiringabo. Amaraso yawe atwuhagire, amaraso yawe atwuhagire, amaraso yawe atwuhagire mwami, maze udukize, maze utugirire ubuntu, maze imbabazi zawe zitubeho, maze ibendera ryawe rizamurwe kuri iyi misozi, rizamurwe muri iki gihugu mwami. Ni wowe mwami dupfukamira, ni wowe Mana nyaguhora ku ngoma, ni wowe Mana umuremyi w'ijuru n'isi, ni wowe Mana se umwami wacu Yesu Kristo, ni wowe imiryango yose yo mu isi yitirirwa, ni wowe duhamagara kugira ngo uturengere, ni wowe duhamagara kugira ngo utwibuke Uwiteka Mana Nyiringabo. Utubabareho twaguteye umugongo, utubabareho ibikorwa byacu bikubwira ngo ntabwo tugukeneye, utubabareho imirimo yacu ivuga ngo ntitugukeneye, ngo turihagije nk'abanyarwanda. Utubabarire Uwiteka Mana Nyiringabo, maze utugirire ubuntu, maze imbabazi zawe zitubeho, maze kugira neza kwawe nikutuveho mwami, nikutuveho, twiharirwe nawe, tuyoborwe nawe. Wime mwami, wime mwami, wime mwami, wime mwami, wime mwami, wime mu mitima yacu nk'abanyarwanda. Neza yawe itubeho mwami, ibyiza uduha bidutera kugutera umugongo, ibyiza uduha aho kugira ngo tugupfukamire bidutera kukwishongoraho no kugutera umugongo. Iterambere uduha ridutera kumva tutagukeneye, turakwingize kugira ngo tubabarire mwami, utubabarire Uwiteka Mana Nyiringabo, utwambike imbaraga, uduhindura ubwoko wishimira, uduhindura ishyanga rikunejeje, uduhindura ishyanga ririnzwe nawe, rikijijwe nawe. Ishyanga nubwo ryagera ku bikomeye ariko rihindukira rikagupfukamira, rikavuga kuri Imana. Uwiteka Mana Nyiringabo, ngwino tugirire ubuntu, ngwino tugirire neza, ngwino ntutureke mwami waba, ntutureke, dukureho ubuntu bwawe, ntudukureho kugira neza kwawe, ntudukureho imbabazi zawe, ntudukureho ubuntu bwawe. Turakwizeye, wumva gusenga iteka wumva gusenga, uduhagurutse mwami. Nasomye ijambo ryawe rambwira ngo urakubita amaso yawe hirya no hino, gushakisha umuntu nubwo yaba umwe wahagarara mu cyuho kugira ngo dukirize igihugu. Uwiteka we, duhagarike kugira ngo dukoreshe gukiza iki gihugu. Duhagarike mwami tutandujwe, duhagarike mwami tudacogoye, duhagarike mwami umwanzi atatunyaza imbaraga kugira ngo ubashe kudukoresha nk'uko ushaka. Urakoze mwami mwiza, urakoze Mana yanjye. Uri ukwizerwa, uri umunyakuri, uhora inyuma y'ijambo ryawe kugira ngo urisohoze. Uravuze ngo itorero ryawe uzaryubaka ku rutare, ukanda amarembo y'ikuzimu ntazaribasha. Kandi uvuga itorero urebaga njyewe,
warebaga ababene data. Ndasenze mwami kugira ngo abagushaka, abarimo bagushaka mwami, abitiriwe izina ryawe, yaba twebwe yaba bari hirya no hino muri iki gihugu, ububake ku rutare mwami. Ndasengera abarimo batangira urugendo kugira ngo bahagarike ku rutare. Ndasengera abamaze imyaka baguhamagara basa nk'abananijwe n'ibihe kugira ngo wongere ubegure kandi ubahagarike ku rutare. Ndasengera abana bawe mwami hirya no hino mu byiciro bitandukanye kugira ngo bahagarike ku rutare. Abagore bendaga gutenebuka bahagarike ku rutare, abagabo bendaga gutenebuka bakomeza amaguru yabo yashingishe ku rutare. Abasore n'inkumi mwami bigoye gukizwa bazengurutswe n'abasore n'inkumi badakijijwe, bakora ibyo bashaka bikareshya bakijijwe. Ndasenze ngo ubuzima bwabo buhagarike ku rutare mwami, ubahagarike ku rutare. Abarimo bakwenwa n'ibihe, ibihe bikabakwena, ababategereje hanze bakaba barimo babakwena babamwaza, bababwira ngo muragira ibiki ngo aho mwasengeye. Ndasenze ngo bahagarike ku rutare Uwiteka Mana Nyiringabo. Aba bana n'abaraguza n'abajya mu bupfumu n'abafite izindi nyungu, bakabona barabarusha inyungu, bakabona barabarusha gutabarwa, bakenda gucogora. Ndasenze Uwiteka Mana Nyiringabo kugira ngo bahagarike ku rutare, ubahagarike ku rutare. Ukomeza amaboko yabo mwami waba, ukomeza amaboko yabo ntibakuveho, ukomeza ibirenge byabo ntibatembanwe. Uwiteka Mana Nyiringabo, abazengurutswe n'ibibabaza ngo Imana yabiriye, ubakomeze ku rutare ntibacogore, kuko uri kwizerwa, uri kwizerwa mu isegonda, uri kwizerwa mu munsi umwe, uri kwizerwa mu minsi ibihumbi, uri kwizerwa mu myaka yose. Igihe cyawe nicyo cy'ukuri, igihe cyawe nicyo gikwiriye, igihe cyawe gihora ari cyo gihe. Ntukererwa ntubanguka, uzira igihe nyaguhora ku ngoma. Bahagarike ku rutare bategereze ineza yawe. Abacuruzanye n'abaraguza, abacuruzanye n'abatanga ruswa, abacuruzanye n'abasambana kugira ngo baronke amasoko na za tenda zitandukanye, uyu munsi bakaba benda gucogora. Ndasenze ngo bakomeze ku rutare mwami waba, ubibutse ko iwacu atari ino, ubibutse ko ingorano zacu zibitswe mu ijuru, kandi ubacira inzira nyaguhora ku ngoma, ubacira inzira, ubacira inzira, ubakomeza Uwiteka Mana Nyiringabo. Abagezaho kunanirwa bakifuza ibitunguru n'amapavuro mu byo muri Egiputa, kuko bibuka ko kera bagikora ibyaha hari inyungu runaka bahabwaga. Uwiteka Mana Nyiringabo, ubereke mu maso hawe heza, maze ubarutira inyungu zose z'isi, maze ubarutira inyungu zose utarimo. Uwiteka Mana Nyiringabo, ubakomeze, ubakomeze. Abakobwa n'abahungu bagukiranukiye bakaba bamaze iminsi bagushaka Uwiteka Mana Nyiringabo, ariko bagasa nk'abadahiriwe mu buzima, nyamara bakora ibyaha bagahirwa. Uwiteka Mana Nyiringabo, komeza abahungu n'abakobwa bakwambaza, komeza abahungu n'abakobwa bagukurikiye, bakomeza Uwiteka Mana Nyiringabo. Komeza abagore n'abagabo barimo bitoza gukiranuka, ariko bareba bakiranirwa, bakabona barabarusha kwaguka, bakabona barabarusha kugara, imitima yabo ikenda gucogora. Ndasenze ngo bakomeze mwami waba, ubakomeze Uwiteka Mana Nyiringabo. Uwiteka we, ndakwinginze ukomeza abagushaka hirya no hino, ntiwemere ko bacogora, ntiwemere ko bananirwa. Komeza amaboko yawe umwa, komeza ubuzima bwabo, ubushinge ku rutare, aho imiyaga n'imivu bitabatembana, aho imiraba y'isi itabatembana. Abihanganiye mwami muri iki gihugu bakanga gushyira ibinyoma ku rurimi rwabo, bakanga gushyira ibinyoma mu madokima yabo, bakanga gushyira ibinyoma mu buzima bwabo. Ndasenze ngo bakomeze mwami, ubakomeze. Cisha ikimenyetso cyo kugira neza imbere yawe, boherereza ijwi ry'ubuhanuzi, vugana nabo mwami. Bageze mu gihe bibwira yuko utabizi kandi utabirora, baha igihamya kubizi kandi kubireba. Urakoze mwami, uri uwo kwizerwa, uri umunyakuri, uhora uri inyuma y'ijambo ryawe kugira ngo urisohoze. Ntabwo ubeshya, urizerwa, urizerwa. Reka izina ryawe rishyirwe hejuru, izina ryawe rishyirwe hejuru mu gihugu cy'u Rwanda. Udukize kubaka ibimeze nk'iminara y'Ibabeli,
aho twifuza gukomera utarimo, aho twifuza kugira izina ariko wowe izina ryawe ridahari. Ubidukize mu itorero, ubidukize muri za guverinoma, ubidukize hose mu byo twubaka. Tutubaka ibimeze nka Babeli. Turifuza kubaka twubatswe nawe. Turifuza kuhora uri uwa mbere mu byo twubaka. Turifuza kuhora uri uwa mbere mu byo tugeraho. Turifuza kuhora uri uwa mbere. Hora uri uwa mbere. Hora uri uwa mbere nitwiga tukaminuza. Hora uri uwa mbere niducuruza tugahirwa. Hora uri uwa mbere nituba abantu bize cyane bakagira ibyo badiscoveringa, bakagira ibyo bavumbura. Uhora uri uwa mbere. Hora uri uwa mbere nitugukorera mu mirimo yawe muri ministries zitandukanye muri iki gihugu cy'u Rwanda, tugahirwa, ukatwizera, ukaduha abantu ibihumbi tuyobora. Uhora uri uwa mbere. Hora uri uwa mbere. Hora uri uwa mbere biri bitoya. Hora uri uwa mbere byagutse byabaye binini. Uhora uri uwa mbere. Uwa mbere mwami. Uwa mbere mwami. Uri mwiza, uzuye icyubahiro, uzuye ikuzo, ntabwo bangikanwa. Witwa Imana. Turasenze ngo imirimo yawe n'ibitangaza byawe bikoreke muri iki gihugu, bititirirwa umuntu, byitirirwa izina ryawe. Ibyo duhagazemo uyu munsi bibasha kwiganwa kuko Mose ageze muri Egiputa, bitangaza bya mbere abakonikoni babyiganana, babashije kubyigana. Inkoni yahindutse inzoka nabo barabikora. Hari ibintu byinshi dukora n'abatakubaha babikora, n'abaraguza bakabikora. Turasenze ngo urutoki rwawe rukora imirimo n'ibitangaza muri iki gihugu uko wabigenje muri Egiputa mwami. Igihe kikagira Farawo n'abakonikoni be bakavuga ngo uru noneho ni urutoki rw'Uwiteka. Ndaguhamagara mu itorero ry'u Rwanda, aho abantu babona ko ari ukuboko kwawe, aho abantu babona ko ari amaboko yawe, aho abantu babona ko ari urutoki rwawe. Ntacyo tuvuze nta n'icyo twavuga, ariko turasaba imirimo yawe n'ibitangaza byawe bituma amava gupfukamira, bituma indimi zaturakura umwami. Duhe imitima iciye bugufi kugira ko duhinduke vase d'honneur, duhinduke ibikoresho by'umumaro ushobora gukoresha no gucisha mu icyubahiro cyawe. Emptinga, duhindure vide, tumaremo ikintu cyose cyatuma twumva ari twebwe, maze utwuzuze ibyawe. Twuzuze ibyawe, bitwuzuze tukiri bagufi, bitwuzuze tugiciye bugufi kugira ngo ubone kuzamukana natwe. Bitwuzuze tutazwi, bitwuzuze mwami kugira ngo izina ryawe rihabwe icyubahiro. Uri mwiza, uri uwo kwizerwa. Data nguhaye icyubahiro. Ndagushimira abahungu bawe n'abakobwa bawe bazindukiye kuri iki gicaniro, ubaha umugisha. Ndagushimira abasengana natwe bari kure. Ndagushimira abasengera ahandi bari connecte ku bindi bicaniro by'ukuri. Uwiteka Mana Nyiringabo, wumve gusenga kose kuzamuka ku misozi y'u Rwanda, maze utubere igisubizo. Reka bahabwe umugisha, bamanukana imbaraga no kugirirwa neza. Mwami, nitugusaba imbaraga z'iminsi 7, nta nubwo tugusaba imbaraga z'ukwezi kwa 6, nta nubwo tugusaba imbaraga z'uyu mwaka. Turagusaba imbaraga z'ibihe byose tuzaba tukiri mu isi. Turagusaba imbaraga ziduherekeza kugeza igihe tuzavira muri iyi mibiri tuje kubana nawe ubuziraherezo. Turasenze ngo abazindukana natwe mwami ntibakire imbaraga z'ibihe, ntibakire umuriro w'amashara uzima vuba ukazimwa n'ibihe. Turasaba umuriro ku gicaniro, umuriro udacogora, utazimatana. Uwiteka Mana Nyiringabo, umuriro uhora waka ku gicaniro cy'umutima we, akazarinda agera mu busaza, agera mu bukecuru. Igicaniro cy'umutima kitarazima, igicaniro gitambuka ibihe byose. Amazi menshi nta kirengere, ibihe ntibikizimye. Ari mu bantu ntazime, ari wenyine ntazima. Yahiriwe n'ikizime, atahiriwe n'ikizime. Urakoze mwami mwiza, tuguhaye icyubahiro. Nushimwe, niwime, nuganze.
wowe imiryango yose yo mu isi yitirirwa, natwe tukaba twaragize umugisha wo kubamo. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Cisha kugira neza kwawe imbere y'abarimo baguhamagara, imbere y'abakwambaza. Subiza imbaraga mu maboko yaracogoye. Suka imbaraga zo gutegereza ineza yawe. Suka imbaraga zo kwakira ibyo ushima n'ubushake bwawe mu mitima y'abahungu bawe n'abakobwa bawe. Urakoze Papa. Turavuga umugisha kuri iki gihugu. Ndavuga umugisha ku bakozi bakorera hirya no hino. Ubuzuza umugisha. Bwiza bwawe n'igitinyiro cyawe nibibabeho. Ubuzuza ubwenge bakore bakoreshejwe nawe. Baba bumumaro mu gihe cyabo ho bashyize. Turasabira umugisha abikorera n'abacuruza n'abakora imirimo itandukanye imitoya n'imigari. Bahabwa umugisha. Bahabwa umugisha. Bahirwe mu byo bakora maze bubaka ubwami bwawe. Turasengera mwama badafite icyo bakora kugira ngo bakingurirwe imiryango y'akazi. Ndasengera abasore n'inkumi, ndasengera abagore n'abagabo bifuza imirimo y'amaboko kugira ngo bakingurire imiryango kandi bakore ku bwenge kugira ngo bamenye aho bahera n'icyo batangiriraho. Urakoze Nyaguhora ku ngoma. Turasengera ababyeyi bari mu mago yabo bahisemo gukora umurimo wo kurera abana babo. Ubaha umugisha, ubuzuza ubwenge, barerera wowe. Waha amagambo akwiriye bavuga ku bana babo. Ubaha amaboko ayobora urubyaro ruzagukorera Uwiteka Mana Nyiringa. Ushoboza abo babyeyi, abagore n'abagabo. Umugisha abakozi bawe bahagarara ku bicaniro bitandukanye. Uduha umugisha nk'abashumba n'abavuga butumwa n'abigisha bijambo n'abahanuzi n'abarimu n'abayobozi b'ibyumba by'amasengesho by'ukuri. Umugisha bagukorera mwami. Abahindutse ijwi rikangurira benshi ku bukiranutsi. Abahindutse ijwi rikomeza amaboko menshi kugira ngo adatentebuka. Uduha umugisha, udusure, utuvomerere, utwuzuza ibyawe kugira ngo tubitange dukiranuka, tudashyiramo ibyacu bitagira icyo bikiza. Utwuzure kandi uhagurutse abasaruzi benshi. Urakoze Papa. Abagukorera ku mugaragaro, abagukorera behind the scene batabonwa n'umuntu n'umwe. Ubuzuza imbaraga, ubakomereza amaboko kugira ngo badacogora. Tubikiwe ingororano tukiri inaha kandi tubikiwe ingororano zidashira mu bwami bwawe. Utwibutse ko ibihembo byacu bitabino ejo tutazagurwa n'impano n'amafaranga y'abantu. Ejo tutazakorera amashyi no gushimwa n'abantu. Utwiharire, wowe uduhamagara, utwiharire, wowe dukorera, utwiharire, wowe uduhagurutsa, utwiharire. Urakoze Papa. Izina ryawe nirishyirwe hejuru. Uyu munsi utubera umunsi w'umugisha nanone. Tukumve kandi tukubone aho twirirwa n'ibyo tugendamo. Icyubahiro cyose nikikugarukire. Ni mu izina rya Yesu dusenze. Amen. Haleluya. Imana ibaha umugisha. Murakoze gusenga, murakoze kwigomwa ibitotsi no kubyukira imbere y'Imana. Mwami Yesu